Nitwa Boyzo Ariel, niga muri level 5, ngiye kuririmba indirimbo yanjye. Nanditse yitwa Ndicuza. Ndi kumwe n'abacuranzi batatu. Umwe uri kuri guitar yitwa Jason, uri kuri shakers bamwita Cedric, uri kuri piano nawe yitwa François. Murakoze de kubashimisha. Iryo zina ntabwo riri muri chorus, which is something new abantu batexpectingaga, kuko akenshi indirimbo nyine bakunda izina title y'indirimbo usanga iri nko muri indirimbo nyine uburyo iririmbitse. So the story behind your title nirimo igaragara iri jambo naririmo okay. Okay.
inspiration. Nayikuye ku nkuru inshuti yanjye nyine yambwiye ni ibintu bibaho bisanzwe bibaho anyone knows it cyangwa hari umuntu wabyumviseho umukobwa yakundanye n'umuhungu atari uko amukunze amukunda hari inyungu amushakaho barakundana donc barakundanye yashakaga kugira icyo ageraho bitewe na background ye yakuze nabi amateka ye donc ashaka guhindura akundana n'umuhungu gutyo donc indirimbo nyiririmba ari kwicuza nyine adafite uko yahagarika icyo kibazo uko biri kugenda bikura kandi umuhungu nyine aramukunda cyane umuhungu we aramukunda umukobwa we yamukunze kugira ngo amboneho profits money opportunities n'ibindi byose none se ninde uvuga muri iyo ndirimbo ni umukobwa first person second person third person first person umukobwa umukobwa avuga yewe niko bivuga mu ndirimbo yeah any point of view uko tugiye yeah ugiye ikibazo nshaka kumubaza ariye ese indirimbo yaturirimbiye iri muri iki Il muri C minor. C minor. OK. C minor ni do mineur. Do mineur. OK. Umva bandi comfortable kuririmbira. Yo va ijwi ryawe. Yeah. Bigira neza. Bitewe n'indirimbo umwuko numvaga nshaka kwimera numvaga ariyo kiya iri profitable. Urumva ni bibiri. Harimo ko bijyanye n'ijwi ryawe harimo n'uko kurekera ikimo ari amaste. Ah, kabazo keza. Kubera iki wahise mo bino byuma bya muzika kandi harimo ibintu bihe harimo gitari acoustic harimo shakers twereke shakers turiya tuntu ni twiza ariko ok shaking afungu shakers ok ariko abazi zishobora ngo zitari kunjyana zitari kuri tekinike iriya byuma bya muzika impamvu ngiye ku giti cyanjye impamvu nabihisemo ni uko first of all piano kuri njyewe bifata nka instrument ifasha mu kudelivera message niba ndi kuririmba ku ndirimbo ibabaje hari ama note nyine njye nkunda cyane yagiye afata twakozeho piano cyangwa se na mapati yes